Urahuze cyane ku buryo wabura n'isegonda ryo gushima Imana rimwe, ngo ushime Imana ko twaramutse? Ariko buriya yemwe bako, tuganire, tubwizanye ukuri. Buriya iyo ufashe umuntu w'umugabo ungana na so ukamwita bébé, uba wumva nta soni ufite? Uba wumva nta soni biguteye? Urukundo, kuko urwango ni umutwaro w'ibirenge. Umva yewe mu, ukeneye kumva ko, ukeneye kuvuga ko abantu nibakubura bazabyicuza. Oya, ntabwo uri amafaranga ku buryo bazaguma bicuza. Inshuti zose si nziza, kuko no mu ntumwa za Yesu harimo Yuda. Umva yewe muhungu, komeza ugurire abakobwa izo nyama n'inkoko na pizza, ubwo wiyibagije ko iwanyu utaha urugi rw'iwanyu rwawe se ari umufuka. Kurabuye keraho kurushaho guhura abantu benshi mu buzima bwawe, ni nako uzamenya impamvu Nowa God have mercy upon us. yakijije inyamaswa aho gukiza abantu, kuko n'ubundi umukino w'ubuzima ntawawutsinda. You Nta get it? muntu wawutsinda. If you don't get it, forget about it. I don't want Birangira peace. dupfuye. I want problems always. Hanga mugenzi wawe ngo wunguke ikintu. Why are you Uyu ni running? umukire. Why are you running? Buri mukobwa wese It is small uvugishije Igbo. ahita abasingwa. Ukibeshya ubura isakira n'uruhinja ruvutse uwo munsi ruba rufite chéri. Ubwo nshatse kukubwira ko iyo umwegera ahita akubwira ati: "Mfite chéri, mfite chéri." Rimwe na rimwe uba ugomba kwitega ibyiza mu bantu bagusezeranyije, ugatangira kureba ibyo bakwereka. Niba uzi ko tudasanzwe tuganira, tudavugana, izo message za Noheli n'iza Bunani uzazohereza amahirwe yo kuba wakorera amafaranga mu buzima, uzayakorere cyane kandi cyane, kugira ngo abakobwa uzabyara batazashaka abagabo atari inzara ibibateye. Umva nshuti yanjye, ujye witondera kubwira inshuti zawe amabanga, kuko inshuti y'uyu munsi ishobora kuvamo umwanzi w'ejo hazaza. Mana, ndagusabye ngo abantu babuze urubyaro wubahe buri muntu wese ugusaba icyo adafite ukimuhe, abo bumve ibyishimo byo kugira umwana. Mana, ndagusabye ngo uzampe iherezo ryiza, kugira ngo nyuma y'ibyo nyuramo byo bikomeye hano ku isi nzaruhukire, kandi nzaruhukire mu ijuru. Kandi ubu wasanga hari umuntu unyikundira utinye kubimbwira, wanze kubimbwira. Tinyuka, urashoboye. Ntabone gute utinya umuntu udafite n'agahumbi kuri mobile money? Tinyuka nyabuna. Ese buriya gute ushobora kumbwira ko unkunda hagashira iminsi utamvugisha kandi ubizi ko nameze neza? Ku basore bakunda ubwiza bw'inyuma, ntuzizere ko abagushuka bazakubwira ko bakunda umutima. Oya, bakunda ubwiza bw'inyuma. Ngo bakunda ubwiza, bakunda umutima kuruta ubwiza bw'inyuma. Hobera ukuri ukwakire, nshuti yanjye.